Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje mwese. Amen. N'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Umwanya mwiza, umwanya w'ibyishimo byinshi n'umunezero mwinshi. Kuba tugize ubuntu bungana gutya bwo kumva ijambo ry'Imana. Uyu munsi nahawe ijambo n'ubundi ryiza cyane tugiye kumva mu kanya ni ijambo ngira ngo mbanze usabe witeguye gusoma abanze ahadusomere tubone gusobanura icyo rishaka kuvuga. Ikaze mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Samweli wa mbere igice cya 30 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo abamareki batwika Isikuragi Dawidi adahari. Nuko Dawidi n'ingabo ze bagera Isikuragi ku munsi wa gatatu basanga abamareki bateye igihugu kikusi n'Isikuragi, batsinze Isikuragi, bahatwitse, banyaze abagore n'abari bari yo bose abato n'abakuru, ntibagira uwo bica ahubwo babanyaze barigendera. Dawidi n'ingabo ze bageze mu mudugudu basanga bawutwitse kandi abagore n'abahungu babo n'abakobwa babo banyazwe. Dawidi nabo bari kumwe bahera ko batera hejuru bararira barahogora bagezaho batakibasha kurira. Kandi abagore ba Dawidi bombi Ahinowamu w'Umunyezereri na Abigayili wari muka Nabali w'i Karumeli nabo bari banyazwe. Undi mutwe, Dawidi akurikira iminyago ayifatira mu nzira ayigarura. Maze Dawidi arababara cyane kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye. Abantu bose bari bafite agahinda, umuntu wese ababajwe n'abana be b'abahungu n'abakobwa. Ariko Dawidi yikomereza ku Uwiteka Imana ye. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Amina. Urakoze cyane, usomye neza ijambo ry'Imana. Aya magambo ni amagambo Imana impaye kukubwira uyu munsi. Umutwe w'aya magambo nawise ngo kugaruza ibyawe byanyazwe. Amen. Kugaruza ibyawe byanyazwe. Aya magambo ni amagambo ababaje cyane. Nkuko mwabyumvise, si ibintu byanyazwe gusa ahubwo n'abagore babo n'abana babo n'abakobwa babo n'abahungu babo. Habaye ibintu bibi cyane ahantu, ku buryo numvise ko hari ikintu Imana ishaka kukwigisha nanjye uyu munsi. Hari igihe byacu binyagwa binyagwa kandi nta atari ntabwo twabiteye byanze bikunze. Uyu mugabo Dawidi cyangwa se reka mvuge uyu mugabo Dawidi akamwita umugabo kuko ari afite n'abagore bangahe. Yaraje hamwe n'abantu bari kumwe b'ingabo ze basanga abanzi babo b'abamariki batwaye abagore babo, batwaye ibintu byabo, batwaye abana babo n'abahungu n'abakobwa, mbese basahuye umujyi banawutwitse. Si ukunyaga gusa, si no gutwara ibyabo n'abantu babo, ahubwo batwitse n'umudugudu. Aya magambo nyasoma nibajije byinshi cyane. Nk'uko mubizi, Dawidi yari amaze igihe kirekire ahunga Sawuli umwami w'Abisirayeli. Dawidi ngo yigira inama aravuga ati uyu mwami Sawuli nintamuhunga ku buryo budasanzwe azanyica. Dawidi ahitamo guhungira mu gihugu cy'Abafilisitiya
mu gihugu cy'abanze b'Abisirayeli uko yavugaga ati nimpungira aho hantu ntabwo saba azaba akinkurikiyeyo kuko si mu gihugu cye kandi bari abantu n'abanze bi kuko niko byagenze Dawidi n'ingabo ze 600 bahungira mu gihugu cy'abanzi ba Sawuli kugira ngo Sawuli yakomeza kubakurikira uko byanagenze nubwo dusomye aya magambo iyo usomye inyuma gatoya usanga ko Bibiliya itubwira yuko ko Sawuli yagiye mu rugamba bidatinze rwose agwa mu ntambara nyine yagiyemo nyuma y'ibigiye byabaye kuri Dawidi n'ingabo ze urumva ko ntabwo hashize igihe kirekire Sawuli yaje gupfa nyine ariko atakibasha gukurikira Dawidi kuko Dawidi yari yahungiye mu gihugu cy'abanzi b'Abisirayeli ahangaha rero twasomye uyu munsi abangaba Dawidi yahungiyemo mu by'ukuri nubwo yahabonye ubuhungiro umwami waho uriya Akishi akemera kumuha ubuhungiro ariko yari mu banzi be n'ubundi kuko bibukaga neza Dawidi ikintu yabakoreye yica Goliyati bibukaga neza Dawidi uwo ari we bari bazi ko Dawidi ari umwanzi wabo bari bazi ko bacumikiye umwanzi wabo wabahemukiye akica Goliyati bari bazi Dawidi uwo ari we ubwo rero Dawidi uko byagenze ahangaha iyo usomye mu busobanuro ugenda ubona mu busobanuro bw'ibitabo bya Bibiliya usanga ko abafilisitiya ngo bigaragambije kuri uyu mwami baravuga ati ariko uyu Dawidi ucumbikiye uzi uwo ari we uzi uyu muntu ari we ucumbikiye hagati yacu ngo barigaragambya noneho umwami asa nk'uwungishije Dawidi n'ingabo ze kugira ngo ariko aba bantu bagabanye ubukana bwo kwigaragambya ko batishimiye Dawidi ubwo rero Dawidi mu kugira hirya ubwo amubwiye ati ugiye hirya gatoya ndabe ibintu uko bikurikirana uko bimeze niho none abanzi ba Dawidi b'Abamaleki baje basangiye Dawidi ntawe uhari bari bamenye ko adahari n'ingabo ze banyaga bafata abagore ba Dawidi bafata abagore b'aba bantu bose b'izingabo bafata abana babo abahungu n'abakobwa barabatwara batwikana n'aho hantu babaga kugira ngo mbese bihimure kuri Dawidi bamuhimukire nabo bamubabaze nabo bamwumvishe nabo bavuga bati yaduhemukiye kera yishe Goliyati uyu ni umwanzi wacu mbese bakora ku buryo bamubabaza koko kandi uko niko byagenze baramubabaje n'ingabo ze kuko nk'uko twasomye hano bagize agahinda kenshi cyane baranyuze ku buryo babuze ubahoza ahari niko navuga bibi bintu bikomeye cyane aho ngaho ariko aya magambo ari inyigisho zikomeye cyane nshaka kuvugaho uyu munsi Dawidi amaze kubona yuko ibintu bigenze gutya yagize umutima utandukanye n'ingabo zindi ze bari kumwe akabwira impamvu byagenze gutyo baje bagasanga nyine abagore babo n'abana babo bangazwe n'ibintu byabo byatwawe abantu babaye nk'abivovotera Imana bati Imana yacu twe tuzi ko tudahari ariko ikatubera kuki Imana yemeye ko ibi bintu biba kuki Imana yemeye ko abagore bacu bajyagwa kuki Imana yemeye yuko abana bacu banyagwa kuki Imana yemeye ko ibintu byacu binyagwa kuki Imana yemeye ko abanzi bacu batwika umudugudu wacu mu kurira ahangaha baranivovotaga bari kwereka Imana ko bayigaye bari kugaya Imana ko itahabaye bari kuvuga ko Imana ntacyo yabamariye rwose Dawidi nk'uko twabibonye hepfo ngo we ngo yikomeza kuwiteka amena burya ntuzajye mu gipindi cy'abantu bari kwivovotera Imana bari mu gutuka Imana bari mu kugaya Imana utandukana nabo mu mitekerereze ube nka Dawidi wowe wikomeze ku Mana yawe uko ibintu byabigenze kose wikomeze kuwiteka Imana yawe nubwo waba wanyazwe ikomeze kuwiteka Imana yawe nubwo waba batwawe abagore bawe cyangwa se abana bawe cyangwa se ibintu byawe ikomeze kuwiteka Dawidi ngo yikomeza kuwiteka
ubwo abandi bateraga hejuru batuka Uwiteka ndavuga izo ngabo za Dawidi Dawidi we ngo yikomeje kuwiteka ntabwo yavuye kuwiteka ahubwo yakomeje kwishingiza kuwiteka akavuga ati nubwo byabaye ko ntabwo umutima wanjye nguvana kuwiteka amen amen n'abagabo akomeye cyane ikindi kandi y'ibyawe byanyazwe ntabwo isi birangiye ntabwo ubuzima baba buhagaze Dawidi yafashe icyemezo cyo gukurikira abo bantu kugira ngo abanyage ibyo banyaze Dawidi ntabwo yavuze ati reka njyame niyorose ntakunda ubwo ibyabaye byabaye abagore banjye batwaye n'umugore uyu mugore bavugamo hano ni wa mugore wa Nabali n'umugore ufite amateka n'abazwi kuri Dawidi urumva ko Dawidi yarakozwe mu nda niko navuga bari bamutwaye umugore akunda cyane kumugirira akamaro mu gihe yarashonje cyane urumva y'ibyacu byanyazwe Si gihe cyo kwifata kwitama, si gihe cyo kuryama, si gihe cyo kwicara ahubwo ngo Dawidi ngo agira gute arahaguruka akurikira iminyago, akurikira abo bantu babanyaze, aragenda n'ingabo ze, bagaruza bya bintu byose, bagaruza abagore babo, bagaruza abana babo, bagaruza ibyo babanyaze byose, barahaguruka baragenda. Uyu munsi ndagutangaza ko niyo byawe byanyazwe ni igihe cyo kwikomeza kuwiteka no guhaguruka ugakurikira ibyawe amina amina ntabwo Dawidi yavuze ngo hagira umuntu usimbura agende gukurikira abagore banjye hagira umuntu usimbura agende gukurikira iminyago y'abadutwaye Dawidi ubwo yavuze ati jyewe ubwanjye Dawidi nanyazwe ariko ndahagurutse kandi ngiye gukurikira ibyanjye kandi mbigaruze amina amina ikindi kintu Dawidi yakoze usomye hepfo yabaje kubaza uwiteka aba ngo ninkurikira izo ngabo nzazifata uwiteka aramusubiza ati zikurikire kuko ntuzabura kuzifata ukagarura byose urumva ko Dawidi yabajije no kugisha inama Imana kubaza Imana Imana ko nanyazwe mbigenze gute ese ko nanyazwe ibintu mbigenze gute ese nkurikira ibyanjye ese mpaguruke nkurikira ibyanjye kugisha Imana inama nabyo ni ingenzi mu byo dukora byose uyu munsi mbaza ni ijambo rivuga ngo kunyagwa kwawe ntabwo bivuze iherezo ry'ubuzima bwawe kunyagwa kwawe ahubwo kugutera kwikomeza kuwiteka icyo ni kimwe ikindi ukurikira ibyawe kandi ugaruze mu izina rya Yesu umaze kugisha Imana inama dusenge Imana amina mwami Yesu ndakwiza kugira ngo ijambo abazaryumva bose bazamenye ko iyo banyazwe bitabari iherezo ry'ubuzima bwabo ahubwo bagomba kwikomeza kuwiteka bakamugisha inama kandi bagahaguruka bakagaruza ibyabo kandi uzabashyigikira bizagaruka mu izina rya Yesu mushimiye ko iri jambo rizakora umurimo kandi bazabyumva rizabafasha kandi bagafata ingamba nk'izo Dawidi yafashe mu izina rya Yesu amen